atwe bagatutsi yabaga ariho tutsi twa hutu kandi ngiye hari hafi yivuye iki umutozi yego umwari mu twishaga bita muca kungire hari gipande cy'abahutu n'icy'abatutsi yarabavanguye nibwo aho ahantu hari abatutsi gutya benshi ati genda uryamemo hariyo nibwo yambwiye ati ryamamo none kuko bari babatemye nabi ugasanga mara yavuyemo ugasanga undi josi rirenda gucika ugasanga undi umurambo wa mama wari wiciwe se hashika ku itariki ya 9 muri make ntago namenye aho yajyanwe na nubu turi muri 2024 ngo bamwe nuba ngo genocide kimara kuba ki iminsi mike kuko yabaye ku itariki 7 itariki 9 bese bamwice mama nibwo bamwishe noneho mu gihe maze kwinjizamo uburanga bwanje mu murambo w'umututsi bari bamaze gutema umutwe ninjije mu buranga bwanje numva ijwi rivuze riti ngo ariko kera kabaye haza kuza imodoka y'Hilux irimo abasirikare ba leta barashwe wabonaga ko banatwitswe kuko bameze nk'abashiririye ugurumva bo ntago bavanwagamo nkuko abatutsi babazanaga imirambo yabo ngo bajugunye uko babonye oya boyo babahaga icyubahiro kuko abasirikare barasiwe ku rugamba cyangwa bapfiriye ku rugamba bakagenda imodoka yahagera bakavanamo bitonze bakagenda bakagira gute bakagushyiraho bagomba kuwushyira none kwa gushungera kw'abantu dore ko hari igihe umuntu azira n'ikintu ari we wakikururiye nanjye ndagenda nshungera muri abo bantu mwibuke nzanwe n'iki no gushaka icyo nashyira mu nda ese icyo gihe wari waramenye ko nawe uhigwa ahubwo ako kanya nibwo nabimenye ibyo ngiye kuvuga bigiye gukurikira nibwo nahise mbimenya noneho ko ibyo nibwiraga atari ko biri uti byagenze gute mu gushungera umusirikare waruje aherekeje iyo mirambo y'abasirikare bagenzi be bari ba bari bapfiriye ku rugamba ngo wowe arampamagara none tukitana ba mwana nyine atwe wagatutsi ariko nubundi nari nzi ko ndi umututsi kuko ku mashuri twiga batwandikagaho ku yifishi mu ku ntwari hariye yabaga ariho tutsi twa hutu kandi ngiye hari hafi yivuye iki umutozi yego nubwo nari umwana ariko kuko ndibuka ko n'umwarimu watwivuye urugero mu wa gatatu primaire umwarimu watwishaga bita muca kungire hari gipande cy'abahutu n'icy'abatutsi yarabavanguye ubwo urumva ko ibyo nabyo byari ironda uwo musirikare rero wa leta yo kuhabyara imana ati wowe gatutsi twabuze uwavuga ko twari benshi nuko ndagenda usa nk'umujya imbere ati wowe wakanyenzi we tibite wowe ubwo ati ni byiza ntabwo uri umututsi simbizi ati genda hariya ndabyibuka mu mirambo byageze aho bareka kurunda ibirundo by'imirambo y'abatutsi noneho bakajya banyanyagiza aho babonye noneho bivuze ngo imirambo y'abatutsi yamaze kuba myinshi nibwo aho ahantu hari abatutsi gutya benshi ati genda uryamemo hariyo mbanza guseta ibirenge mbona ko kinzi imbunda yari afite imbunda ndavuga ibi ni ibiki umutima namurambwira ati genda ndagenda mu mirambo y'abatutsi nibwo yambwiye ati ryamamo none kuko bari babatemye nabi ugasanga mara yavuyemo ugasanga undi josi rirenda gucika ugasanga undi igipande gutya bagikase ubwonko bwa babishe nabi uburyo bushoboka none nkaryamamo mbererekera kugira ngo bitanjyaho nko mu maso
fata uburanga bwawe uwo musirikare fata uburanga bwawe ugende ubwinjizemo hariya fata uburanga bwawe ugende ubwinjizemo hariya muri uwo muntu tibwinjizemo aho ngawo ndabyibuka yari umututsi batemye umutwe mo kabiri igipande kimwe kivaho ndagenda nyine ninjizamo binjyaho pe burya ushaka kugira amagara numvaga wenda nimbikora atari bunyice noneho mu gihe maze kwinjizamo uburanga bwanje mu murambo w'umututsi bari bamaze gutema umutwe ninjije mu buranga bwanje numva ijwi rivuze riti ngo ariko ngo karakana ngo ntagara akanyenzi ndebye mpindukiye gutya ndebye mbona ni umunyururu wari ufunzwe muri Disney Futran hariya ariko baraje kwivuza muri CHK ngo uwo mwana ngo ahamaze iminsi turamuzi ntago ari akanyenzi kuko nari ndwaje mama ameze agira nko muri atanu urumva ko CHK ari maze kumenya urumva nawo hano wari umurwarije watubwiye ko hari umuhutukazi yego wino shoko ko baranagize ngo wabyawe na wawo ndi babonaga muri kumwe muri icyo cyumba nta wamenye bona hano ngo bari bazi n'uwo ndwaje nta nubwo bari bazi nk'uwo munyururu wabivuze uwo munyururu wabivuze nta nubwo yarazi n'abari muri icyo cyumba twarimo ntago yarabazi kubera kwa kugera tunyuranamo nk'abantu bari mu kigo kimwe urumva ko bari banze twajyaga gufura mu gufura tukahurira ahantu hamwe iki kujya ibintu nk'ibyo atako kana turakazi ntago ari akanyenzi ndebye sanga nuwo munyururu ubivuze sinzi n'icyo yaziraga n'icyo yonde yari yarafungiwe nibwo uwo musirikari warongyamishije muri iyo mirambo y'abatutsi yahise abwira uwo munyururu ngo uvuze ngo iki abisubiramo uwo mwana ntago ari umutu ntago ari nyenze turamuzi ibari wowe ujyayo ibari wowe ugira gute ujyamo vamo kwa kuvamo noneho ngo nongere nshungere kwa kundi yo bari maze guhumuka yego ubwo nari maze kumenya ngo ikitwa umututsi kiri guhigwa bukware yego numvaga wenda byibuze ko hapfa abantu bakuru ariko muri ya mirambo nanone wibuke n'abana bazagamo ntabwo ari abantu bakuru gusa navuyemo niruka navuga ngo reka nshungere ndebe wa munyururu ibyo bari bumukore mu byukuri sinzi byakurikiye uko bamugenje uko aho ngaho ntago mbizi ubwo aho ngaho ndahava nzamuka ruguru hahandi twaye twihishe na ba bantu nkabangahe mvuga ibimbayeho umuntu wari watubwiye ngo tujye muri icyo cyumba ubundi wajyagahe ariko yaraye inzara kera kabaye andi makuru natanga hariya muri CHK hari ababirigi b'abasirikare icumi bishwe n'abajepe bo kuhabyara imana cyangwa n'abajepe ba leta y'icyo gihe bishwe barindaga minisitiri Agata wari minisitiri w'intebe w'icyo gihe uyu leta y'icyo gihe baramwica babanje no kwica bababirigi bari bamurinze abo nabo bazanywe mirambo yabo noneho batanze ikiraka cyo kuboza buri murambo umwe w'umubirigi bashyiraho igihumbi bagashyiraho abantu babiri bakagabana 500 500 nabo bishwe nabi wasangaga mara yavuyemo ubwonko babishe nabi bishoboka ndumva mu bahawe ikiraka nanjye narindimo 500 ndayabona tugatuma icyo gihe cyahise kiba ikizira kongera kunutsa ubuzuru handi kuri morgue bitewe n'ibyo nari muriyo nabyo byabaye ikizira ubwo ayo 500 yarantunze avuye kuri ya mirambo twagize gute twogeje y'ababirigi ubwo bari tumaze kuboza
kubavanaho amaraso yabariho niki ababirigi bagenzi babo bazana bya bifuka bashyiramo imirambo babashyiramo barabatwara icyo gihe abavandimwe bawe na papa wawe amakuru wari mura wari wakurikirana byari bimeze gute ntayo nari nzi ahubwo guturageraho nyuma uburyo navuye CHK njya mu rugo kwa mukuru wanje aneho papa yarari kuko papa yabaga ikibungo na mama niho babaga mama za kurwarira hano CHK papa genocide musanga yaje gusura mama wa mugore we mbese mama wacu noneho CHK ubwo ayo 500 twavanye muri iyo mirambo nyine twoze imirambo barayaduhemba asukuma iminsi kera kabaye hari muramu wanje njya mbivuga hari umuntu uza gushaka mu muryango akaza ari umuntu je ari ngombwa mu muryango mushiki wanje witwa Mukabagire Annonciata yari yararongowe n'umusirikare wa leta y'icyo gihe mushiki wanje witwa Mukabagire Annonciata yari yararongowe n'umusirikare wa leta y'icyo gihe witwa Etienne baba ku gitega hariye nono Etienne nibwo yavuye ku rugamba aje kureba ko umugore we nyina ariwe mushiki wanje baba bamwishe kubw'amahirwe ahageze asanga ni muzima aravuga ati ariko se mabukwe ntari se hashika ubwo ni Etienne yaratramenye byamubayo yes ubwo bari bataramenya ko mama bamunize iki byose ati mabukwe ntari se hashika mushiki wanjye ati ntihakiri rwose ntago kuko nta kugenda guhari nibwo bagize gute nagiye kubona mbona imodoka ihingutse mu marembo ya CHK iraza ihagarara ha handi nubundi ruguru ya pavio nubwo pavio ntari nyikirimo ariko hari umuntu waje ahita tubwira ati hari abantu baje babazi mu rwayi wari muri chambre ya munani muri pavio kandi we petit ni wowe wari uriyo aranzamura ndebye sanga n'umusirikare wipambye ndari namujyobye kwi wipambye ufite imbunda ariho ati tanka bafite magrunede hano hose wari wabashe kumumenya nyuma naramumenye nyine kuko nahise mbona sister wanje bari bazanye wari umudamu nako n'umudamu ye n'ubu baracyabana n'ubu yego ubwo nibwo nababonye barampamagara Etienne arampamagara ati ngwino hano ati tumaze kumenya makuru ko mama wawe bamwishe ari hehe ati bamushyize mu yindi mirambo hariya kuri morgue iri hanze ati tugiye twamubona kuko we yari afite ubudahangarwa ahita ategeka umutaravayira aho ngaho tizana burankari amubwiye ati zana burankara ahita yibuka ariko imodoka ntigerayo hiyasi nyine bari bazanye itukura ndayibuka hiyasi zimwe za kera ubwo aramubwira ati ngwino tugiyemo hano amushyira mu modoka nanjye njyamo turagenda turazenguruka haraga kaburimbo kari kageraga hehe kuri morgue ari naho hari harunze imirambo y'abatutsi yari imaze kwicwa muri iyo minsi atse ko tutamubona uwo mutravel ntabwo yarazi ni kirundo mama bamushyizemo ariko nge nari nkize nibwo twahageze ati kirundo bashyizemo umukecuru ni kihe ndakibereka urumva ntabwo yarakigaragara kuko nyuma yo kuhashyirwa haje indi mirambo y'abatutsi bagiye bicwa bayimushyira hejuru yego agenda ashyirwa hejuru ishyirwa hejuru narababwiye ati ni iki kirundo niho mama wanje bamaze kumwica bamushyize ubwo yahise ategeka abantu bari aho hafi bafatanyije n'uwo mutaravayeri ubwo aretse n'ubabwira ati tuje gufata umuntu wacu mudufashe ubwo baradufasha bagenda bavanaho umurambo
tugera kuri mama tumugezeho ugaho hafi hari bya biringiti bita ubwo bamushyiramo bamuzingiramo baramuterura bamushyira muri yo hiyasi kuva aho ngose hashika rero byari nzira y'umusaraba byari bimeze nko kuva kuko twagomba kuva se hashika bantwaye nanjye bamvanyaho n'umurambo wa mama tugiye hehe tugiye kuri 40 ariho hariya kuri Musa dialogue niho papa yarari niho bakuru banje batatu bari bari n'umugore wa mukuru wanje bariyeri ya mbere twahingukiyeho yari hari kuri meteo batabona kandi ubwo barabona ko afite imbunda ari umusirikare wa leta barabibona hako batabo bantu ntago bacisha hano bari bagu buryo mushiki wanje areshya bakareba nanje ndagasore gatoya kananutse karekare atizo ni inyenzi ntago jicisha hano batoya uyu ni umugore wanje aduhagararaho pe uyu ni musaza we hama uwo ubwo ni umurambo wa mama ati uyu ni mama wabo wapfi ntago yavuze ko bamwishye wapfiriye se hashika none tumujyanye mu rugo abo babiri urabasiga ujyana uwo murambo urewe n'uburyo batanyurwaga barazaga bagafata cyakiringiti cya rufuku bakavanaho kugira ngo barebe ko ari umurambo koko ntago banyurwaga ngo tubonye ari n'umututsi ukabishwe yanapfuye ni n'umututsi ha buryo babirebaga ku mazuru yari na muremure babona n'umurambo ari muremure ibyo byose bikaba gihamya ko n'ubundi wapfuye ari iki ari umututsi iyo bariyeri Etienne yaturwanyeho abibamba batuye n'umugore wanje nge ntaho nashatse mu nyenzi n'uburyo bareshya n'uburyo yirire ibintu nk'ibyo aturwanaho abatuvanamo mwumve abantu bahangaraga n'umuntu babona ko ari n'umusirikare wa leta ukomeye twaragiye ubwo turamanuka ubwo turimo turamanuka ku Gitega ubwo turenze iri asa gitera Gitega turimo turamanuka tugera ahantu habaga konseye wa Gitega konseye wa segiteri ya Gitega icyo gihe naho hari bariyeri aho naho kuhatuvana byabaye ingorabahizi noneho byageze naho batuvana mu modoka baturyamisha hasi nge na mushiki wanje ariko Etienne aho ari Imana imuhimigisha kuko nawe yagira imyumvire nk'iyaba icyo gihe ntabwo tuba turiho ubwo ati murabarasa nanjye ndabarasa murabica nanjye ndabica nje ntago narunguye mu nyenzi uyu n'umugore wanjye tubyaranye kangahe ntago nagize gute ntago narunguye mu nyenzi babona nawe yariye karungu ni mugende bariyeri ya kabiri murayicitse turahicitse duhura n'indi ku musigiti wa Natracom murahabona kugura akazu k'amazi baratugora nabo bariyeri navuga ko itatugoye niyo twasanze kuri 40 icyapa cya 40 kibura kizamuka hariya hari bariyeri iyi ntera hamwe ati sawa nimukomeza ati rwose ngabo y'igihugu yerere ibintu nk'ibyo ingabo y'igihugu komera ku rugamba kuko yarafite imbunda bigarewa yikamafuye kabisa indi none tugeze kuri 40 hari agahanda gahita gakata kuri dialogue murakabona yakabona yes utaragira kuri dialogue utaragira ku kandi gahanda kamanuka mbere kare gitaka ari ku bukaba gakizemo kaburimbo utarakageraho hari ahantu bacururizaga hari depo y'amakara
hari ibibati birebire twahasanze bariyeri turahagarara tumaze guhagarara baza bakenguza ngungu akasika ari umunaka wa mu yovu bitashaka mukuru wanje yati niwe kinone bite mu muravaye mukajyahe atuye ni mama washaka kuko no twari muri karitsiye noneho bamuzi niho twaguriraga amakara ari nge banzi nashaka bagize gute mukuru wanje bamuzi bamuzi ko ari numuyovu kuko yafanaga kiyovaka akisiga namarange pe baratugoye batitaye ko twabahahiraga twahahiraga aho ngaho batitaye ko batuzi ngoya ngibi ntago bishoboka kandi ngo turi kureba mu rugo naho hepfo nuko mvuga kagahanda umuntu kwa gatodo aho akutsene adutsimbararaho arabakambana ati ntago mubasigarana ntago mubanyicana ubwo nibwo twaharenze ko twambuka gahanda tugana harya munsi mu rugo ni munsi ya dialogue rwose hafi uko uzukuru uyimanutse munsi ya dialogue harakare gahanda gakati bumoso ako nta nubwo gakata ahubwo dutuye munsi ya kugahanda neza ubwo urumva imodoka mu rugo ntago yahageraga urumva ko yagarukiraga aho ngaho agahanda kakataga kibumoso gakomeza nakandi kayira kagiraga kagira matimba munsi y'matimba ubwo tuhageze tuhasanga abandi bantu bacinze umutekano aho ngaho aho imodoka ihagaze neza hari intera hamwe yitwa Swingi hari intera hamwe yitwa Karimunda hari intera hamwe yitwa abuko bundi abazi kuko noneho twari duturanye neza be twari duturanye intera hamwe yitwa Karaveri n'abana babo bitwa bajanda muri kuko bafite imbunda ubwo bati bagira amatsiko barambura babona baranzi itsendere we baramwegera ati se biti ati uyu ni mama washaka ubwo haza abantu bavana mu murambo wa mama kuko aho twari turi ntaga imodoka yinjiragamo ubwo hari hafa aho ngaho ubwo murambo wa mama nanjye tumarukana gutyo ubwo etienne na mushiki wanje ubwo rugamba baramaze kurwana etienne wenda nkuciye mu ijambo gatoya uwo murambo wa mama mwawumanukanye gute kuko urumva nta buryo bundi bwari buriho nk'ingobyinga umuntu batwari mu murambo wari mu kirenge mwawutwaye mu kirenge irwose nk'uko umuntu aterura umuntu bisanzwe urumva nta ngobyi nta burankare yo kwa muganga haje abantu baraterura turajyana bakamurugo no mu bateruye bakuru banje ntago barimo kuko ntago basohokaga ugumva etienne yafasha abantu baraho hafi bati nimufate uno murambo wa mukecuru washaka mubugeze kwa shaka urumva yagombaga kumvwa nk'umuntu wari ufite imbunda nk'umuntu wambaye smoke wambaye kombati za gisirikare ya leta y'icyo gihe bafata umurambo wa mama nange turamanukana tugera mu rugo ubwo etienne na mushiki wanje basubira inyuma umurambo ugeze mu rugo rero ndibuka umuntu wadufashije kubona isanduku umugabo w'umunyacyangugu utarahigwaga kuko yari afite n'imbunda witwa Jumata ubu yarapfuye apfuye nyuma azize uburwayi niba ari impanuka niba ari uburwayi sinibuka urupfu rusanzwe yadufashije kubona isanduku dushyiramo mama none havuka ikibazo cyo kuvuga tuti ari bushyingurwe ari bushingurwe ntago turi bugende ngo tujye kwirimbi uwo Jumatani ikindi yadufashije nukubona uburyo umurambo noneho nyuma yo kushyirwa mu isanduku kuko umurambo iyo maze iminsi murabizi utangira guta amazi kandi adahumura neza niko byari byamaze kugenda kuri mama tubyara ari mu isanduku iri muri saro aho ngaho mu rugo ndabyibuka amazi yatangiye kugira gute ni nanjye wayakoropaga ngaza nitorosho gutyo Jumatano aratubwira ati rero hari hirigisi imanutse irimo inyenzi zishwe ati ndumva muzanye iyo sanduku ya mama ya mukecuru bakajyana nawe
Jumatano rwose ndamushimira. Aho ari rwose Imana imuhiruko kuridashira. Nshimiye rwose n'umugore we n'umwana we Jarudi n'abandi bari umunabe rwose papa wabo navuga ko yadukire igikorwa gikomeye. Ubwo no kuvana isanduku aho ngaho tuyijyana. Shaka ntiyasohotse, Egide ntiyasohotse, abo ni bakuru banjye na papa ntago basohotse. Cyakora niba ari uko nari umwana ninjye wagiye ufite umusaraba. Kuko iyo sanduku barayikoze bayikora bayikorana n'umusaraba. Niko bikorwa ngira ngo ku masanduku ake niko ibihe byose n'ubu niko biri. Ndazamuka ndi imbere y'isanduku n'umusaraba, mama nyine isanduku iri inyuma bayiteruye. Mbona koko Herikisi nk'uko Jumatano yabivuze, mbona Herikisi koko irimo imirambo itatu yaziritswa kandoye. Ubwo ni yayindi y'inyenzi yaje atubwira aho ba ngo bari biciwe heheda mu bice bya Kivugiza, ngo hari imodoka ngivuye Kivugiza ngo itwaye inyenzi eshatu bizishwe nyine. Ndumva mumena Kivugiza niko yavuze Yesu. Ndazamuka imbere y'isanduku n'umusaraba. Ubwo ngeze ku Rixi bavanaho nyine rwa rugi rwayo, murabona uburyo iremetse, bafungura rwa rugi ku mpande gutya rurabararumanura. Nanjye ndabererekera ku ruhande, biriya byo kuvuga kwita ngo bashyire imirambo ku ruhande ngo isanduku ngo bayitereke wapi. Bafashe ya sanduku pa no ku mirambo y'izo nyenzi bavuze ko ziciwe mu bice byo kumumena. Ubwo mama navuga ko nubwo muheruka, yego sinzi aho bamujyanye, sinzi aho Herikisi yabatwaye, uko yaba yarabatwaye se hasha kuko ariho hajyaga ya mirambo. Sinzi yabonde muri icyo gihe niba imirambo ariho yashyirwaga, ariko nge nahavuye imirambo n'ubundi ikiri se hashika. Ubwo muri make umurambo wa mama wari wiciwe se hashika ku itariki ya 9, muri make ntago namenya aho yajyanywe. Na nubu turi muri 2024 ngo bamwe nuba ngo genocide ikimara kuba ki iminsi mike kuko yabaye ku itariki 7 itariki 9 bese bamwice. Mama nibwo bamwishe, mama nibwo bamwicishije wa mugozi wa serum. Ya